01, za Bravo. Bravo yo yayoborwaga na Dudu uyu nguyu, za Kayitare yayoboraga 101, zirasa amabare. Mwe turataka rero ngaho haturaniye, ariko bo batsinze. Noneho komanda wacu yagiye yari kwandika Shayija Augustin ya haba ibyo bita segenge, kuzenguruka noneho umwanzi ukamuta nkaha, ukamunyina inyuma mu kadogenga, ukajya kumutegera aha handi imodoka zimuzanira ibiryo. Noneho ukamunyura inyuma, ariko akagira abandi basirikare basigara hahandi bamurasa akajya munsi yari, noneho mukamubuza amahoro. Agakomeza kugira ngo muri imbere ye, akumva Mbega, kumva muturutse inyuma. Nko kwaba uri kuri iyi nzu hano inyuma, umwanzi ari muri iyi, noneho yabanesha mukanyura inyuma, mugahita mugenda mwebwe mukanyura imiriya, mukagira nk'inyamataka akabura rero amahwemo, akabura ibyo arya, akabura iki. Yanajya imbere, ab'imbere bakamujujuba. Ntabwo yajya imbere. Yaravuga ati ntibishoboka, ahubwo yaraburaraga kabiri. Nta pate turashize, aho yapfumuraga ntawe uhazi, ugasanga yahunze. Nuko mwabigenjeje aho ngaho. Nuko rero twagiye twagura urugamba. Si ubwo ngo bari babanesheje, babarushaga iki? Birwara n'umwanzi baturushaga, urumva twagendaga twebwe kurwana by force, ni igituza ku gituza, ariko uzi kurwana n'umuntu uri mu mwobo ucukuye indaki hariya, warasa abantu 200 aha hose. Urumva ni umutwe uba ugaragara waba kwishe, kandi wowe ubuze n'igituza gusa. Ariko ubwo aho siho si muri ibyo bihe si bwo ingabo za Mobutu zari ziri hariya nazo? Oya. Ingabo za Mobutu zaje ku itariki 5 z'ukwa 10, inkotanyi zimaze umunsi umwe ziteye. Ni mbere. Ariko zahise zigenda, ngo zahise zihunga. Zararashwe, izindi zirafatwa zisubirayo. Zagiye zivuga ngo Iz'Ababirigi ziguma ku kibuga cy'indege. Ngo zagiye zivuga ngo inkotanyi ngo zirwana nk'ibyihebe, ngo zimeze nk'iziyahura. Ubwo muri 92. Noneho reka ubwo noneho muri 91 irangira, hatangira 92, turayinjiye turwana gutyo, aho tumaze gufata ahantu hanini. Ubwo ko twarwanaga tujya imbere, ubwo twaje kwimuka aho ngaho tuva Mutara, noneho tujya Byumba Mukarange. Ni Mukarange kuri komine, niho twagiye dushyikira. Urugamba rurakomera. Muvuye mu Mutara mugiye Ibyumba? Ntabwo abantu barwanaga hamwe. Oya. Ubwo mu Mutara hari ukuntu unité yavaga wenda Ibyumba ikagaruka mu Mutara, nayo mukajyayo, ariko zabaga ari nyinshi. Izi nyinshi ntabwo ari ukuvuga ngo ni izo gusa, zabaga ari nyinshi. Bagenda banyuranamo basimburana. Aho rero nubwo twarwanye, noneho batangira ibintu by'imishyikirano. By'imishyikirano, twumva ngo hari imishyikirano, nyuma hazana ni gome. Haba habanje icyitwa gome, ngo kireba ngo imishyikirano y'abasirikare, simbyibuka gome. Birakomeza, ariko tujya dushotorana turwanamo, nyuma haza kujyaho rero n'imishyikirano, nyamushyikirano bajya Arusha, turi aho ngaho Mukarange. Iby'imishyikirano biza kugira gute? Bigenda byagenda byanga babyanga. Rimwe ukumva hari igihe bijya kugira icyo Ikajyamo, bigeraho. Oya, yena, nyuma barashyikirana ngo twumva amakuru ngo Habyarimana anze kujya kwisinya, noneho atangira kwica abantu muri icyitwaga Kibirira Ruhengeri, bica Abagogwe, bica abantu 200. Ubwo nibwo igitero cy'itariki ya 8, ujya wumva cy'itariki ya 8 92 cyabaye. Nibwo wumvise ngo haje impunzi ziraza zigera hano Nyacyonga, nibwo twateye rero kimwe gitera Byumba, tugenda tuyanitwaga Kisaro kwa padiri. Izindi unité zirakomeza ziza zirasa zigera aho za Buyoga, abandi bagera Ruhengeri pe, dufata ahantu hanini, impunzi ziraza zigera hano Kigali. Icyo gihe tubaho na neza cyane rwose, twumva ko Habyarimana twamutetije, ariko sinzi aho amakuru yaturutse, baravuga ngo imishyikirano, ngo inkotanyi zayishe, ngo tugomba kuzasubira inyuma. Byarabaye da. Byabaye ngombwa ko musubira inyuma. Hashira igihe twuko dusubira inyuma ngo imishyikirano ikomeze. Ni ukuri imishyikirano yaje gukomeza, babijyamo, twumva bagiye batoranya abasirikare bamwe bamwe bamwe, abasirikare bazaza kwiga kwitoza byo kurwanira mu mujyi, tujyana twabungwe kwitoza muri 600.